Nuriya nawe uriho Nuriya nawe uriho Imana yamaze kumugaya gisekedi mu makuru mfite naganiriye n'Imana ubu nawe rwose ntabwo agifite ibihe binini byo kuba yicaye hariya ku ntebe kuko hari uburyo Imana yamupimye imaze kumipyari u Rwanda rufite ibishyari kubera ibintu Imana ana amasezerano iki gihugu gifite akomeye u Rwanda ni rutoya ariko rufite abantu bazi ubwenge kandi noneho ndi urabona nka president y'u Burundi yari umuntu Imana yari yarampaye buriya n'urupfu rwe nari narumubwiye ibihumbi bibiri na ndi no mu butegetsi bwe ku butegetsi bwiwe kuko ntago yashoboye gushyiraho umurongo uboneye uwo kugira ngo hagumeho ikintu kime kituze na mahoro mu Rwanda ndetse n'iki n'u Burundi ndetse na perezida dufite Paul Kagame nibo bantu bashoboye gushyiraho impinduka we rero perezida wacu dufite none niwe washoboye gusa naho aba umuyoboro wo kuzura kw'amasezerano muri iki gihugu ari nayo mpamvu ubona ko u Rwanda kumupima ibona ntabwo ashyitse nk'umuntu wo gutwara igihugu kinini hari uburyo agiye kuzavaho yego mu karere urumva makuru abahari y'Imana kuko dukorana na rezo nziza y'ubumana imyo musasa ufite imyaka 70 n'ingahe ni 7 witwarayira Odinga Hey, ni ugiye kuzaba. Niwe ugiye kuyobora Kenya. Yego. Mu bihe bishye. Nimba niyo muhanuzi. Yego. Imitima y'abantu. Brevoston se restide on pri. We all said on metro preto de restide. Kuko hari abantu benshi. Bamaze gusa naho batakaza. Y'ibigunda ndacyane inshuti y'ibihuru kugira ngo nkomeze numve gahunda Imana ifite kuri iyi si numve gahunda Imana ifite ku gihugu cyacu cy'u Rwanda numve gahunda Imana ifite ku itorero muri rusange muri make rero nibyo waruko irembo ryera TV irembo ryera TV acu ndagira ngo mbasuhuze shuti bakunze birembo ryera tubifuriza ibihe byiza aho muherereye no kuvuga abari muri Amerika abari mu Bwongereza abari South Africa abari Zambia ndetse hano na za Congo Kinshasa cyangwa Congo Brazzaville ariko hari n'ishuti zacu ziri hano hirya za Kampala ndetse na Bujumbura reka tugaruka ni wace Kigali nabo tubifurize ibihe byiza abari mu mirimo myinshi tubabwira ngo turabakunda cyane ni gutya kandi tubabwira ngo nimukomeze mwinjire mu iryo rembo kuko iryo rembo niryo ribaganisha mu bwami kandi mu bwami harabereye kandi harizihiye reka nongere nkwibutse gukora subscribe ukore na comment ku kiganiro tugiye kuganira ni cya kiganiro mukunda cyitwa imboni y'umuhanuzi turi kumwe nande kandi ni muntu ki uyu muntu bari imbere ni umukozi w'Imana ni prophète ni umuhanuzi wahanuye ibintu byinshi nagiye mbona n'amaso yanjye mu myaka maze itari mikeya kandi ndaramye pe yahanuye kuva ari muto kugeza iyi munsi kumubona ntago ari ibintu byoroshye kubera Imana yaguye intambwe ze agenda ibihugu byinshi bitandukanye kumubona rero ni umugisha ariko yahanuye ibintu byinshi ku gihugu cy'u Rwanda hanura ibintu byinshi ku gihugu cy'u Burundi ahanura ibintu byinshi muri bihugu by'ibiyaga bigari ndetse na mbere yuko Uburusiya burwaniye intambara bwinjiyemo yari yarabibonye muri 2013 avuga ati hari igihugu kigiye kuzahangana n'ikindi hari ibintu byinshi yagiye avuga kandi byagiye bisohora ni prophète Enoch ariko mbere yuko twinjira mu mwanya nyirizina ndagira ngo abanze atangire twibwire ariko kandi tugize umugisha prophète Enoch ndanezerewe kongera kubabona amen urumwe mu bahanuzi bahanuye ibintu bikomeye cyane kandi byagiye bigaragara n'amaso kugeza ubwo abantu bavuga ati rwose ariko haje no kunyuramo n'umwanya umera nk'aho ubuze tuyoberwa n'ahantu ugiye ariko twamenye ko ari hisi ujya mu mwiherero n'Imana iyo umunsi uzanye ibintu bishya ndanezerewe cyane ku irembo ryera
irembo ryera. Ah, breakfast tu irembo ryera. Imana ishimwe ko Imana impaye ya mahirwe yo kuba ngeze ku irembo ryera. Mbanje gusuhuza abakunzi birembo ryera mwese aho muri mugire umugisha w'Imana n'amahoro. Amen. Muri make rero bisanzwe nyine amazina ni Sibomana Enoch. Prophet Enoch. Urabyibuka hari nabazikana gatoya ubwanwa butaraza cyane wari ikinyangaza wahanura ibintu bikomeye ukiri umwana muto kugeza ni uyu munsi cyumwihariko imboni y'Imana cyumwihariko urumva natangiye kuganira n'Imana mfite imyaka irindwi ku myaka irindwi gusa Imana twarabanaga tukaganira mbo kugira n'ubu urabona ko nyine maze kuba umuntu mukuru maze kuba igikwerere ariko Bibiliya irambwira ngo no mu busaza bwawe ngo bazasaza niki itoto izimbaraga z'Imana iyo ziri muri twe umunsi kuwundi zigenda ziduhindura muri make rero ndaho nuko ngenda rimwe na rimwe mbura biba ari impamvu zisa naho zitandukanye kuko buriya umuhanuzi by'ukuri w'Imana ntabwo kenshi njya nkunda kubivuga ntabwo akunze guhora aboneka kuko nkunze gutindana n'Imana cyane cyane kuruta uko natindana n'abantu kuko akenshi biroroshye k'Imana ishobora kumfata ikambwira uti Enoke va mu bantu mara amezi ubumaze amezi atandatu ntari mu bantu abantu batambona ariko nari mu mwiherero ukomeye wo kuganira n'Imana kubyerekeye akenshi gahunda y'isi kuko akenshi ni ibintu bigomba gushingira ku mbaraga z'iki z'Imana ndetse no kumenya ubushake bw'Imana muri iki gihe aha ba ku isi muri rusange kuko isi irimo iragenda isa naho yinjira mu bihe bigoye ndetse no ku gihugu cyacu cy'u Rwanda no kwitorero kuko burya umuhanuzi abahagaze hagati muri make rero ndishimye cyane ndanezerewe cyane ku irembo ryera ko munyakiri ya tubahaye ikaze shuti bakomeje kudukunda no kudukurikirana ni cya kiganiro imboni y'umuhanuzi imboni y'umuhanuzi ni umuntu ureba ibintu bitari byaba ndetse agatanga n'ubujyanama ku bintu akabwira ngo ni mwifate mugende mutya rero turi kumwe n'umuhanuzi ukomeye cyane Enoki ni umuhanuzi wa kera watangiye guhanura afite imyaka irindwi ubu ni mukuru rwose afite imyaka y'ubukure ariko ikintu cyagiye kintangaza nuko uyu munsi ibyo yavuze twagiye tubikandagiramo n'iyi munsi akaba agihanura kandi Imana imukoresha mu byukuri navuga ngo Imana yakurindiye amavuta ku rwego rukomeye urabona ijambo ry'Imana rimbwira ikintu gikomeye riravuga ngo hahirwa umuntu Imana itoranya yamara kumutoranya igashyiraho na gahunda yo kumwiyegereza ngo kugira ngo ahame kandi akomeze agendere mu murongo w'Imana Imana kundindira amavuta njya ntekereza ko ari impamvu zayo cyane kuruta uko zaba wenda n'impamvu zanjye kubera ko ntabwo ari twe twabanje gukunda Imana ahubwo iyi Mana niyo yabanje kudukunda irangije idushyiraho yigeze inabibwira Yeremiya iramubwira ngo nakwejeje nakwejeje wowe utara banu rusoro munda ya nyoko ndangije kandi ngushyiriraho kugira ngo wowe umuhanuzi iki uhanurira iki amahanga muri make Imana yarandinze cyane muvandimwe ndanezerewe cyane Cyprien kuko twongeye guhura ndabyibuka ibihe bya kera ibihe bya kera uburyo twashoboraga kuvuga ubutumwa tugenda n'ibirenge izara zaravuyemo ibyo kurya bitaboneka umuntu arangiza asenga nk'iminsi itatu urabyibuka nk'inyarugenge tugisengera muri Yorodani urusengero nkaruya rutarubakwa tukajya muri Yorodani mo hasi tugatindamo tukaganira n'Imana tukurira imisozi tukajya mu rupfu tukajya he hose bya bihe bya kera uko n'ubundi birabihe nashu twashoboraga kurira imisozi n'ubu niko bikimeze
nubu ndacyari inshuti y'ibigunda ndacyari inshuti y'ibihuru kugira ngo nkomeze numve gahunda Imana ifite kuri iyi si numve gahunda Imana ifite ku gihugu cyacu cy'u Rwanda numve gahunda Imana ifite ku itorero muri rusange muri make rero nibyo warukomojeho Imana iracyandindiye amavuta Imana iracyandindiye amavuta nubwo abantu bambuse kuko abantu benshi muri ibi bihe bagiye bambura kubera nagiye ngira ingendo nyinshi mu bihe ndabizi neza ko we ubizi ndabizi kubizi hari nibihe Imana yajya gitubwira ibintu ariko bandeba ni igipira bandeba ni igipira kiva ngaha ngaha kikagera nka wowe uranzi ibihe byake bakavandikana gaturi profete noke ntabwo azatabarwa bakanashyiraho n'akadomo nibaza ntese aba bantu nibo wenda bashobora kugira uruhare mu kugira ngo wenda Imana indengere hari ubuhanuzi nibuka bwa mbere abantu twagizeho dute ndetse abantu bakavuga bati ibintu ntibizaba nimwe abantu ba mbere ni wowe muntu wa mbere wahanuye ko abanyarwanda bazajya bajya mu Isirayeli nk'abajya mu nk'uko umuntu yavanye ubwo ry'inyamirambo urongera uravuga ati abanyarwanda bagiye kujya bajya mu bihugu byo hanze icyo gihe ibintu byo kujya Dubai byari bitaraza umuntu wajyaga kure yajyaga mu Bugande niho abantu baranguriraga none uza kuvuga ati rero ariko nanjye Imana yambwiye ko nzajya mu Isirayeli hari muri 2022 urumva kuvuga ibyo bintu muri 2022 haribuka ari umupasitori ubwo twakoranaga n'abandi bose bavuga ati bariya bana mu biyegereza bashobora kuba barayobye bavuga ibintu kiriya gihe byari bigoye kugira ngo abantu bashobore kumva ibintu mu buryo Imana yabitwerekaga urabona kugira ibitekerezo by'Imana no guturwamo n'umwuka wera w'Imana haba hariho guhishurirwa ibintu bishingiye ku hazaza ariko nanone ariyo mpamvu buriya irembo ryera bene data mukunda irembo ryera mujye mukunda abahanuzi nibo bantu ba mbere byoroshye ko bashobora guhishurirwa ibintu bitarakaba bitari mu bitekerezo by'abantu ariko bakabibona mbere yuko bisa hari n'ibindi twagiye tuvuga nk'ubu se ntubona nka Kigali uburyo yahindutse cyangwa se wenda u Rwanda uburyo ruri kugenda ruhinduka ibintu muri 98 97 Imana yarabitubwira njye nkabibwira n'abantu nkabwandi rwose hari ibihe bizagera ibintu byose bihinduka abantu bajye babe abantu bose bo mu isi bajye bifuza kuza mu gihugu cyacu nagiye mbivugana mbere nkabwa iki gihugu kizaba inyenyeri ku buryo buri muntu wese ku isi azajya abari azajya yumva yifuza kugera hehe kuza muri iki gihugu kiragiye rero cya 2022 ndimo ndavuga ku birebana na Isiraheli nari naramaze guhishurirwa yuko twebwe nk'igihugu cyacu cy'u Rwanda cyangwa se twe abanyarwanda mu yandi magambo nari naramaze kumenya yuko mu banyarwanda benshi dufite amaraso y'abayuda turi abayuda turi abisiraheli kandi nino wanabireba ugasanga hari uburyo Imana yagiye ibikora kuko uyu munsi wa none ndabihamya neza nta gihugu na kimwe ku isi wagira mu ngukiburi imwe abanyarwanda kubera iki Imana yavuze gukomera kw'iki gihugu ari nayo mpamvu kiba gifite iki oya kiba y'igihugu kiri kugenda gikomera buri munsi cyinjira mu masezerano burya sipiriye cyangwa bene data mudukurikiye nubona watangiye kwinjira mu masezerano yawe uzitega ibintu bibiri icya mbere uzitege n'abanzi ariko utegure na strategi zo kugira ngo babanze ugirute ubatsinde kuko ntabwo baba bashobora guhagarika gahunda y'iki y'Imana maze iminsi mbivugaho abanzi tubigiraho ikintu gikomeye abanzi tubigiraho ibintu inshuti zidashobora kugira ute kutwereka kuko abanzi bo biroroshye ko nibabona wazamutse wateye intambwe wowe urabyibuka inzara zari zaravuyemo tugenda reka nkubwize ukuri tukarangiza iminsi itatu
y'amasengesho tukarangiza n'indi tatu yagatse ariko tubana n'Imana twuzuye umwuka we ndashimira Imana y'amahoro haleluya ndashimira Imana y'amahoro igikomeshe n'ubu uyu munsi wagize neza Mana celebrance for your own rest age kumpa kuri simbaraga s'umwuka we reka mbabwire bene data twagiye tubana n'Imana ndetse n'ubu uyu munsi tukibanye nayo Imana ni inyangamugayo Imana njya ndeba urabizi na boda boda nanone zicyaduka nanone urabizi ko ari naho twageraga mu nsengero twahagera haza nk'abantu wenda nk'umuntu wambaga kote nkaka bagahita banyimura bakavana ikana gato haje umuntu wambaye neza we haguruka haje umuntu mukuru ariko bambwira uti tera haleluya haleluya oh before l'essence c'est vous on est processa ireles abantu bakuzura umwuka wera abantu bakavuga nti tubonye imana bene damureke mbabwiye ubu nibura imana yakoze ibikomeye imana yagiduha ku madorari imana yagiduha ku mapawundi hari ibihe byabaga bigoye ibihe bya kera wajya nko muri saro uribuka za saro zari haruguru hariya uriya nge naracungaga ngagani rero mwogoshe muharangure urumva muharangure cyane kugira ngo nibura mare nk'abiri cyangwa atatu ndasubiye kuko birabiye no kubona miyambiri byari ibintu bigoye enoki turi kiganiro kimboni y'umuhanuzi uhanuye ibintu byinshi uhanura ibintu bya Kongo uhanura n'ibintu by'Uburundi muri bwa buhanuzi ibintu byinshi nagiye nsobanura urabona hari by'Uburundi urabona nka perezida y'Uburundi yari umuntu Imana yari yarampaye buriya n'urupfu rwe nari narumubwiye ibihumbi bibiri na ndibaza n'umunani nibwo nari naramubwiye nubu rero uyu munsi wenda urumva hari ibyo twavuze byabaye kandi nanjye ndi umugabo wo guhamya neza ko Imana iba muri njye kandi ivugira muri njye nubu uyu munsi haracyari ibindi Imana irimo irerekana ndetse tunakeneye gukomeza gusobanurira isi ndetse no gusobanurira abanyarwanda kubera ko abanyarwanda Imana irabakunda cyane Imana ikunda igihugu cyacu niyo mpamvu buri munsi tuba tugomba kuba duhita amakuru ava ku Mana sinzi niba wenda ari byo ashaka kumbazaho nyine urumva wenda turagaruka no ku Rwanda wavuze ibyaho ariko hari igihe kimwe bigeze uhanura uravuga ati mbonye igihugu cya Kongo kirimo abadayimoni bambaye ibintu byinshi bidasa ariko nabonaga nabonaga ibyo urabyibuka abadayimoni b'ubwoko bwe urabona nka Kongo haciye ibihe binini hari abadayimoni bagenda bayikoreramo ariko bayikoreramo kugira ngo mbega bagume bakoreshwe na Satani kubangamira umutekano w'iki gihugu cy'u Rwanda ariko iki gihugu kiberewe maso cyane ndacyabisubiramo ni igihugu kiberewe maso bana b'Imana iki gihugu kiberewe maso cyane ibyo bihe rero ndimo byakira ndimo ndavuga kuri Kongo ndatekereza ariko nanone abantu benshi bagiye babibona kuko ibintu byinshi ndibuka ko wahanuye urupfu rwa wa mu perezida wari muri Kongo ubwo ni Kabila harya ni Kabila mukuru hanyuma uvuga n'uwamusimbuye uko azava ubu nuriya nawe uriho nuriya nawe uriho Imana yamaze kumugaya gisekedi mu makuru mfite naganiriye n'Imana ubu nawe rwose ntabwo agifite ibihe binini byo kuba yicaye hariya ku ntebe kuko hari uburyo Imana yamupimye imaze kumupima ibona ntabwo ashyitse nk'umuntu wo gutwara igihugu kinini hari uburyo agiye kuzavaho yego mu karere urumva amakuru aba hari y'Imana kuko dukorana na rezo nziza y'ubumana netwaka y'ubumana ni netwaka ikurura kuruta izi netwaka z'abantu niba netwaka z'abantu nonaha umuntu araha byoroshye ko yahamagara muri Amerika
biroroshye ngo Imana iduha makuru yo muri Amerika biroroshye ngo Imana kuko Imana irakora ubu rugero waranumvise nibyo ni nagiye mvuga no kuri Kenya bigomba no hari nibigomba kuba no muri uyu mwaka ndabizi ngubu nka Kenya bisanzwe mu makuru hari cyangwa se mu by'Imana irimo irambwira cyangwa se yampaye muri uyu mwiherero ushize cyangwa se wa mezi atandatu mazemo igihe harimo n'impinduka zigiye kuzakomeza no muri kiriya gihugu cya Kenya kuko hari umugabo Imana yamaze gushima hari umugabo Imana yamaze gushima ndetse imaze kumushima inashyiraho ko ariwe muntu ugomba kuba next president wa kiriya gihugu cya Kenya uribaza ngo umuntu ninde n'irembo ryera bano mukurikira irembo ryera mukunde abantu b'Imana kuko hari uburyo kubakunda byoroshye cyane kugira ngo mugume mumenye niki Imana irimo iravuga mbone iyo muhanuzi umugabo ugiye kuzakurikiraho muri Kenya n'umugabo mwiza n'umugabo Imana yashimye umusaza ufite imyaka 70 n'ingahe n'irindwi witwa Raila Odinga Hey, ni ugiye kuzaba niwe ugiye kuyobora Kenya yego mu bihe bishya mba niyo muhanuzi yego perezida nda nkuru nziza amaze kugenda hahise hajyaho undi mu perezida ndayishimiye Evariste nkimbo niyo muhanuzi ubona ari iki ku Rwanda uriya ku Rwanda ntabwo arashobora gukora mu buryo bwiza kugira ngo ashobore kumenya u Rwanda rusobanuye iki kuri we ari nayo mpamvu hagiye kuzabaho impinduka nyinshi no mu butegetsi bwe ku butegetsi bwiwe kuko ntabwo yashoboye gushyiraho umurongo uboneye uwo kugira ngo ahagumeho ikintu kime kituze n'amahoro ku Rwanda ndetse n'iki n'u Burundi no kuvuga ngo rero we ni umuntu wakomeje kugendera mu mwambaro w'uwariho na mbere kuko urazi ko nk'ibibazo by'u Rwanda n'u Burundi bisa naho byatangiye muri 2014 abanyarwanda babuzwa kujyayo aba ariko twebwe bakaza kuko u Rwanda twe ntabwo dufite ikibazo ahubwo u Rwanda ubu muri iki gihe ikibazo rufite ni ishyari ni ishyari ry'abantu barufite ishyari u Rwanda rufite ibishyari kubera ibintu Imana n'amasezerano iki gihugu gifite akomeye u Rwanda ni rutoya ariko rufite abantu bazi ubwenge kandi noneho bavuzweho n'Imana ariko nanone by'umwihariko buriya ikintu gikomeye Imana yahaye uru Rwanda no kuruha perezida wa Repubulika Paul Kagame ushoboye no kuvuga ngo perezida wa Repubulika Paul Kagame na ibi nari nzi ko nubundi nzabivugaho ko mu myaka 2000 ishize wenda dusubiye inyuma kuko buriya Imana yivuga ivuga mu buryo butatu ivuga ku bihe byahise igira ngo yerekane imbaraga zayo ikavuga mu bihe biriho ikavuga n'ibihe bisaza ariko inyuma mu myaka 2000 ishize uru Rwanda rwagize abagabo babiri b'ingenzi mugabo wa mbere usa naho wakoze nanone ikindi kintu gikomeye ukwiriye guhora yibukwa n'abanyarwanda cyane no witwa Rudahigwa Rudahigwa mu gihe cye ari umwami yafashe mu mitekerereze ye haje ibitekerezo by'ubumana bigwiza imbaraga muri we kuko muri ibyo bihe abantu benshi bagenderaga mu mwijima bakabandwa bagaterekera bagakora ibintu byinshi n'ubu wenda hari abashobora kuba wenda bakibikora ariko yahise afata u Rwanda arukura mu maboko y'ibigirwamana arukura mu mbaraga z'umwijima arushira mu maboko ya Kristo arwegurira Kristo umwami Amina. Ne pense for your honorary is that. Ahita fata u Rwanda ruhande aruha Kristo. Aruha Imana. Icyo kintu yakoze nganira n'Imana Imana yarambwiye ngo. Icyo kintu cyakuye umuvumo ukomeye kuri iki gihugu. Ariyo mpamvu izina rya Kristo.
rizakomeza kwamamara ahangaha muri iki gihugu rizaguma ryamamara Imana ishimwe rero uwashoboye wundi gukora ibindi bintu no biri special ni nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame kubera iki yakoze ibintu iyo ntabwo ari imbaraga z'umubiri cyangwa ubwenge bw'abantu bwabikoze ni Imana ubwayo ya ikorera muri we kandi n'ubu igikomeje kugira ute kumukoresha urabizi ko Imana iracyana mushyigikiye ndetse na cyane twara ibyo urabibuka ko twabivuzeho iracyana mushyigikiye cyane no ni nkoni yo gukomeza kutubera umutware iracyari mu maboko ye Imana nishimwe cyane kubera yuko muri iyo myaka 2000 ishize kuri uru Rwanda abo bantu babiri nkubwira Rudahigwa ndetse na perezida dufite Paul Kagame nibo bantu bashoboye gushyiraho impinduka we rero perezida wacu ubu dufite none niwe washoboye gusanaho aba umuyoboro wo kuzura kw'amasezerano muri iki gihugu ari nayo mpamvu ubona ko u Rwanda rwahise ruba rubinyenyeri mu gutangira kwiwe kuko yakuye u Rwanda mu mwishimo byari bigoye ko haboneka undi muntu n'ubu ngubu nta wundi muntu urashobora kuboneka nabibajije Imana irambwa ngo nta wundi muntu uraboneka washobora kugira ibindi bintu ashobora nonaha gukora wenda bishobora gusa naho byakomeza gushyiraho impinduka mbega iyo nkoni iracyari mu maboko ye Imana ihimbazwe Imana ishimwe kandi njya numva nanone abanyarwanda bakwiriye guhora bashimira Imana bakwiriye guhora bashimira Imana kubwa perezida dufite yego amina amen Imana ihimbazwe amen sinzi ibindi washakaga wenda ko oya turi mu kiganiro imboni y'umuhanuzi uko abona u Rwanda cyangwa uko ubona ibiri kuba haba mu ruhande rw'itorero rw'amadini haba no muri wenda no mu gihugu no mu bice turimo ni imboni y'umuhanuzi imboni y'umuhanuzi Enoch Prophet ukaba nyine ufite andi maso nkuko tubikuziho uyu munsi itorero rya Kristo riragana he itorero rya Kristo yuvuze itorero rya Kristo biba byumvikana neza ntabwo ari ibintu bisobanuye ari amazu abantu bubaka bakajya guteranira y'amadini ni ukuvuga ngo iryo torero umuririmbyi we yararirimbye aravuga ngo buri muntu mu itorero muri ryo ni ukuvuga ngo itorero rya Kristo ryo riri mu ibanga kandi itorero rya Kristo ryo aho rigana ni heza kuko Kristo ari muri ryo ni ukuvuga ngo niba Kristo urumva ari muri wowe ari muri nje ndetse kandi abamwemeye bose bakemera izina rye bakemera gukomeza kugendera mu bucake bwiwe cyangwa se bw'Imana bwo kwera kw'Imana no guhesha izina ry'Imana icyubahiro aho bari mu isi hose iryo torero rya Kristo nta kibazo rifite icyo turindiriye dutegerezanyije amatsiko nk'uko n'ibyaremwe byose birindiriye kuzahishurwa kuko ryo itorero rya Kristo riri mu ibanga yego ariko ibirebana n'amadini yo abantu benshi buzuye mu madini ariko batari muri iryo torero rya Kristo abantu benshi biroroshye ko busura mu madini ariko bakagambanira na bakaroga kuko urabizi hari n'abantu kera twajyaga mu nsengero tukabafata ari abaruzi bamwe tukabafata ari abadiyakora Imana ikatubwira uti aba bantu bari hano mu nzu y'Imana ariko bo gahunda bafite no guhumanya bera urabizi ko ari naho twajyaga tugera mu ivugabutumwa Imana ikatubwira uti mwirinde kunywa mwirinde kurya ntibabateguriye kasha ariko ubu ndashimira Imana ubu nge muri ibi bihe nugerageje ku ndoga ibyo birozi bihita biba umuti umvura inzoka kubera Imana ari ikintu yakoze muri nge ndakiyishimira kuko hagiye habaho ibintu byinshi bitandukanye byagiye bituma abantu benshi bagenda bakomerekera mu madini kuruta uko bashobora kumenya Kristo icyo yakoze kugira ngo wenda aducungure ariko Yesu we yakoze umurimo ukomeye ubwo yari hariya ku musaraba akirehereza amahanga yose kugira ngo uwemere izina rye umwemera kemera izina rye akaryizera
uwo ni ukuvuga ngo abagomba kuba afite ubugingo buhoraho kuko ufite uwo mwana afite na afite na se itorero rya Kristo aho rigana ni heza kuko uwari bambiwe uwari cunguye haleluya aracyaribereye maso icyo nicyo nakubwira mbo nk'imboni y'umuhanuzi iyo tuvuze itorero rifatika ni ukuvuga ni itorero tubona ni iki ariko amadini yinjiwemo n'ibintu byinshi bitandukanye nk'imboni y'umuhanuzi ibyo bintu imana yabivuze ite kuko na Pahuro nawe yarebeye mu mboni y'umuhanuzi abwira umwana we Timoteyo aramubwira ngo hazaba ibihe birushya abantu bazaba birarira bikakaza bibona ari ndashima bafite abagore babiri ari abashumba ukuntu ibyo ibintu nk'ibyo ngibyo imboni y'umuhanuzi iri mu gihe cya none ndetse n'ikizaza turagana he ikiriho ibyo bintu byose tubirebira mu ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ryaratubwiye ngo ni mureke urukungu rukurane niki namasaka ni ukuvuga ngo ni ibintu byisobanuye mu madini urumva harimo ibibazo kuko yubireba usanga abanyamadini benshi ntago bakunda Imana ahubwo bo bakunze ibintu bashobora kubona urumva ariko bihishe mu izina ryande ry'Imana iyo rero bimeze gutyo ni ukuvuga ngo tugomba guhora twiteze cyangwa tugomba guhora tubizi hari abantu babi hari n'abantu beza ariko none ntago byo bihagarika ko Imana gahunda ifite ku bantu bayo yaremye cyangwa se yatoranije yanashyizeho cya kimenyetso cy'amaraso ya Kristo waducunguye ntago bihagarika k'abo bantu yego bakomeza kurindwa kandi bakarindirwa no mubabi yego kuko abantu babi abanyamadini urabizi ugera no munsi kugasanga pasiteri bamurese cyangwa pasiteri arimo araburana n'umukirisitu rero ibintu by'amadini birimo ibibazo byinshi ntago nabwira abantu ngo wenda barike kujya mu madini nibagende baterane basenge nta kibazo ariko batinde cyane ku ndangagaciro zo kwera kw'Imana no gukora ubushake bw'Imana kuko nicyo kintu cy'ingenzi kuko iyo byitegereje usanga ibintu byinshi nyine muri iki gihe byarivanze bene data ibi ndatekereza ko dukwiriye kubyumva ibintu byinshi byagiye byivanga abantu benshi babaye abacuruzi urukundo ubona nyine nk'uko Paul yabibwiye Timoteyo muri ibi usanga nyine urukundo rwa benshi rwagiye rugira ute rukonje usanga umuntu mushobora kuba mwicaranye mu rusengero ariko agahita ajya kukugambanira wakurikirana ugasanga ntago ari umupagani wakugambaniye ugasanga ni umuntu witwa ko ari mwene so mu bana mu idini wakugambaniye ni ukuvuga iki rero ni ukuvuga ngo ibyo ni ibintu nanone byahozeho na mbere kuko abanyedini nibo bishe na Yesu burya Yesu ntabwo yigeze yicwa cyangwa ngo agambanirwe n'abapagani yagambaniwe n'abanyedini bo barwanyaga amavuta n'ibikorwa by'ubumana na mishoni Yesu yari yamuzanye ubundi Yesu aza mu isi haleluya Yesu asa ntabwo yaje ku mpamvu zindi we yaje ku bwanjye nawe Imana ishimwe yaje kugira ngo aducungure ariko wibuka kimara kuza hahise haboneka inyenyeri uzi ko iranyenyeri yayoboye bari abanyabwenge uzi ko abantu benshi abakristo benshi bahora bibeshya ko iranyenyeri yari yavuye ku Mana reka ntabwo iranyenyeri yari yavuye ku Mana iranyenyeri yari yavuye kuri Satani kuko iranyenyeri impamvu yari yavuye ku mubi iranyenyeri yatwaye abanyabwenge iragenda ibahagarika hehe kwa Herode uwo mwanya Herode abamenya amakuru amenya ko umukiza yagize ute yavutse Herode mu myumvire ye yumva ko uje ari umwami uje kumusimbura muri uwo mwanya akimara kumenya amakuru ahita abwira abanyabwenge ababwira uti ntabwo muje kuramenya yavukiye aha ntabwo araha ahubwo nimugende mumushake nimumara kumubona nanjye mumbwire nze kugira ngo ngire ute muramye ndagira ngo mubwire ngo inyenyeri yahise ivaho ngaho iragenda
iragenda ihagarara hehe ibeterehemu aho Yesu agisute ari abanyabwenge barinjira bakinjira marayika haleluya marayika lelo solele umemo oprepo tote lanserwezi marayika w'Imana uwo mwanya hitamanuka uzicyo yababwiye yarababwiye ngo iriya nzira mwanyuzemo ntabari yo musubiza nimusubire kwa Herode ahubwo nimugende mu kibunaka mwambushire hari ibunaka mujye mu gihugu kiwanyu kubera iyihe mpamvu Herode yari yamaze gushyiraho gahunda yo kumwica ariko noneho barambuka baragenda iryo joro nibwo nanone marayika yagarutse kuri Yosefu aramubwira ngo hungisha umwana nande na nyina kuko Herode yashyizeho gahunda yo kugira ute yo kumwica buriya Afrika ifite umugisha mwinshi buriya Yesu yaraje muri Afrika usiko yamaze imyaka ibiri ari buriya yamaze imyaka ibiri ari hariya muri Egypt ariho ari mu Misiri ariho ari imyaka ibiri ari muri Afrika Afrika imuhishe kugera ubwo Herode washakaga kumwica apfuye mbere ndashaka rero kuvuga iki ndashaka kuvuga ngo kuki Yesu atereye imbuto Herode ngo napfa n'abamuzura abwira ati nubwo wari wa buriya Herode yarimo yivanga muri gahunda y'Imana buriya umuntu wese uriho cyangwa se uri kuri misiyo y'Imana icya mbere arashinganye icya kabiri afite kurindwa cya gatatu afite kunesha ariko aneshejwe amen amen nazambaraga zazuye nde Kristo Imana ihimbazwe Herode rero ntabwo yeshoboraga nta urumva Yesu we mission ye kwari ukugira ngo aze acungure iki acungurira Imana data ab'imiryango yose n'inshuti zose zo mu isi kugira ngo abamwemeye bakemera uwo mwana de la ansewon bit are we a be on risk umwemeye yinjira mu bugingo uribuka Yesu yamaze kwigerera muri Egiputa uzi Herode gahunda yahise akora icyo gihe ntabwo yahise amenya makuru ko hari marayika wamanutse mana ishimwe ko marayika manuka akaza gakora gatanga amakuru kandi ari si ntibabimenye n'ubu turimo turavugana araba marayika barimo bagendagenda kujya gukiza imitima y'abantu brevoston serwestide on pri we only said on meto preto de restide kuko hari abantu benshi bamaze gusa naho batakaza amahame yo kwera batakaza imbaraga ndetse baragenda batakaza n'ibyiringiro mu buryo bw'imyizerere mu buryo bw'imitekerereze mu buryo bw'imyumvire no mu buryo bw'imibanire yabo n'Imana abo bantu hari imbaraga zigiye kubakoraho mu buryo budasanzwe Herode rero yahise akora iki uribuka ko icyo gihe yahise ashyiraho gahunda yahise ategura itsinda ry'abicanyi ashaka aba specialiste mu kwica kandi none babahanga bagenzura noneho kandi arangije aravuga ngo nimucunge mubanze mujye mu bitabo by'irangamimerere ubwo ariko Herode yavuze mugenzure muhere ku mwana umaze imyaka ibiri avutse umaze ibiri mugere ku wavutse uyu munsi buri mwana wese mugira ute mu mwice Yeah.